Nkuyemo ikariso ahita yongera aranterura. Ahita acomekamo. Uri kumva, noneho mu kunterura nanjye ya boxer ye mba nyine Manuyeho. Hari ukuntu nyine mbamanuyeho nyine aneruye. Yesu we. Ubwo mu gihe turi Uriya gusomana, pasiteri. nyine namanuyeho akaboxer ho gatoya, nawe nyine aba yiyumva mu maguru, ahita ayimanura. Uruburo narufashe. Ibyo byose twabikoraga turi no gusomana. Mbese ntabwo ari nini? Nari natwe ngo iki akoze umuntu ubyaye gatatu ubu, kuko mbura mbwira iyo mboro yankanga. Narinyaje nyine, urabizi nyine ntabwo wakwinyanya umwanya munini cyane. Ngira aho ngaho ndongera nyisubizamo. Uri kumva twaragigiye fresh, noneho aranswera, aracumita noneho n'imbaraga nyinshi. Arangije noneho ahita ambwira uti: "Noneho ngiye kurangiza." Icyo namukundiye, yarambwira uti: "Ngiye kurangiza, tugerageze turangirize rimwe." Ati: "Wow." Ndangije ndamubwira uti: "Rero kugira ngo tubirangize fresh." Atagutaye. Ahita afata, ahita anerura, anshyira mu ntebe. "Mbabarira, umva, mbabarira unyaze." Namwisabiye imbabazi kubera ukuntu nari meze. Numvaga noneho yari ageze aho ari gucumita agataruka, agacumita ndakubwiye ngo none wibaza nyine urwego byari bigeze, yaracumitaga amazi agataruka. Nawe ndamubwira uti noneho nkumva ari gusohoka ni make. Ntabwo ati: "Mbabarira ukubite ku mashini." Mana! Dore ko wayiciye. Ndakubwiye ngo yarayikubise irashyuha. Ikuremo, ayikuramo. Mu kweguka ye ndebye igituba cyanjye ukuntu cyasamye, ndumirwa. Cyari cyasamye kwa kundi. Kibyibushye byatari. Kirabyibushye, ni kirekire, noneho kimeze nk'ukuntu kigonzeho gakeya, cyasamye. Nuko wenda nuko nigira imishino, cyarasamye nyine. Akiyikuramo ya mishino nyine ihita yibumbaho nyine. Narayikunze ngo nakwimye nimero ntazo naguha. Ndakubwiye ngo nahise nyifata. Enye. Imboro ye nyine nagiye, noneho nari nanatinze. Noneho mpagaze kuri arrêt, haza bisi shira umuteto ya danger ipakiyemo abantu, yuzuye. Noneho ndavuga ati aho kugira ngo ntegereze indi, ndavuga ati wa reka ngende, nemere nyine ngende mpagaze. Mva ndagenda, ye baba we, nahagaze ahantu nyine nkumva tubyigana. Uhagaze? Nagiye mpagaze, yari yuzuye ipakiye, nagiye manitse amaboko. Noneho Ubuse wagezeyo? Mbwira noneho ngo nari nambaye agaki, nari nambaye akajipo kagufiya, kagufi nyine, bwa bujipo nyine nkunda kwambara, agashyiraho agakote. Kumva mana yanjye, ndangije ngenda manitse noneho akajipo kagufiya, ngenda namanitse n'amaboko yiwe, we kabaye kariso. Kuza muri bisi se ko nta muntu nyine uba ukubona? Nyine bose babyigana. Ako nyine kubera ko twari turi nyine mu mubyigano mwinshi, ntawe byitayeho. Baza ngo nagiye mpagarara ahantu hameze hate? Nagiye mpagarara hagati y'umukobwa. Umukobwa yari andi imbere, inyuma yanjye hari umujama, mana, Deni mwiza. Mwegeranye. Yari andi inyuma neza, yari andi inyuma. Umva, umujama mwiza Muri warobye. muremure. Umva, numvaga ahubwo yanjye imbere nkagenda mureba cyangwa nkahindukira nkagenda basi mureba. Noneho nahindukira, baba we, nabona umujama. Noneho hari ukuntu ziriya umuteto zigera kuri dodani zigakobeta nyine, abantu bakagwirirana. Uri kumva? Bakegamana mukugira. Iyo umwe nyine akagwa ku wundi. Bwa mbere jama yanguyeho, ndavuga ati si upasi yaho. Noneho akungwaho, numvaga pipi. Agapipi ke? Ariko nyine nyine baba bafatanye. Nyine anguyeho numvaga na ka kajipo kanjye kagufiya, numva nyine biraho birasanzwe, ariko nyine ntabwo yari Kuko wari wamukunze. Kari agapipi nyine nakumva tu. Yashyukwe. Oya. Umva, angwaho, ewe, ndavuga ati si basi yangumyeho. Numva noneho ko banaheruka n'ibintu, urabizi umugabo wanjye aba yaragiye yarigendeye. Abagabo bawe. Yahora Dubayi. Ndangije mva bwa kabiri yakobeseho, noneho angwaho, ndavuga ati noneho turashize. Noneho mu kungwaho bwo numvise uko yanguyeho bwa mbere nyine amirimaho, numva nyine. Agapipi ke kiyongereye. Batangiye gushyukwa. Iyi man twe twegeranye byatari noneho n'akajipo kanjye, umva neza yakoragaho amiritse, umva agiye kungwaho. Ayayayayayay. Urayumva. Umva, bwa kabiri yaje noneho, umva numva nyine yahagaze, kwa kundi nyine ugenda wikuba ku muntu kubera nyine umva noneho yakubise, noneho dodane wagira ngo shoferi yari ari no kumenya ibiri kubera muri iyo bisi, uri kumva? Noneho bwa kabiri wagira ngo noneho shoferi we yari ari no kwihuta, hari ukuntu nyine baba bihuta, yakubise muri kiriya kiboro, umva ye baba we. Wumva imboro yahagaze. Noneho yanguyeho amera nk'aho kinjombye. Cyahagaze kinjombye neza ku kibuno, umva kinjira hagati na hagati. Ahubwo cyanguyeho irongera igaruka mu murongo, ntangije arongera arahagarara neza. Ye baba we, numvaga yagumaho, numva agahinda, ndavuga ati: "Sohoka ku Mana." Nyine nagiye ntekereza, wumve ko n'akazi ntabwo nari nyiri kugatekereza, sinari nzi niyo ngiye, ahubwo bari bunandenze. Umva, yanyikubiseho numva irahagaze, ndangije ndavuga.